ateye ifu y'inono ararwana bugesero oromoshoronesha bavumuye imbogo ati mwarike barayizana cyane barayizana ngayo ngabo serugarukira mfizi hariya hirya murabutuye hariya byinshi by'abamara hariya hafi ya biryogo n'uwe kimisaga arahari ariko ayo Jusoma nanjye ndasoma kaya nguko irakomeye rero mpamvu ikomeye noneho muraza kuyumva namwe iyo ngiye kubagezaho niyitwa aratayanjwa uwo mugani ngo aratayanjwa bawuvuga iyo umuntu arimo kuvuga ibintu by'ibitandamaka ahunga ibimuriho nibwo bavuga bataratayanjwa arateshaguzwa ariko ubwo arateshaguzwa nabyo tuzabireba ukwabyo reka turebe aratayanjwa akomotse byagenze bite hari ku ngoma ya Kigeli Ndabarasa bihera hehe igabiro abantu b'igabiro abakarangazi abakabarore abanyagatare mwese abo muri icyo gice ndabaramukije ngiye kubabwira noneho aratayanjwa rero namwe kandi ndizera ko iri bubanyure byakomotse ku mugabo witwa Kidende cya Mugema akaba uw'igabiro mu Mutara aratayanjwa ngaya ngoko nuko Kidende cya Mugema rero Kigeli Ndabarasa ati Kidende ati nyagasani ati nkugabiye Nyantango uyiyobore yose ati murakoze nyagasani. Kidende cya Mugema abaragiye ajya kuyobora Nyantango atura hitwa Inzaratsi ubwo ni mugere ryiriya muri za Kibuye niho nagiye ajya gutura hitwa Inzaratsi aho yari atuye za Nzaratsi aturana n'undi nawe wari uhari w'umukungu w'umukire wahabaga yitwaga Cyubaka wakitwa Cyubaka rero akaba umukire koko baraturana. Kidende cya Mugema baramutura ajya warakira aradendera ubukira araminuka neza uribuka ko nakubwiye ko yari aturanye n'umukungu waho ngaho umukire waho ngaho kavukire witwaga Cyubaka kandi yagiraga icyapfana n'amashiro nuko baraturana neza. Kidende cya Mugema akagira umwana w'umusore wari ukiri muto uwo niwe witwaga Yanjwa. ubwo noneho naje murimo murabyumva Kidende yari afite umwana witwaga Yanjwa akaba rwose umusore ariko ukiri mutoya urenze ubugimbi ho gato. nuko ubwo Kidende rero amaze gukira Cyubaka amugirira ishyari igugu ry'ishyari rirazamuka sibwo atumije bene wabo akanyura mu rugo rumwe ariko mbabaze mw'abantu mwe b'Inyantango bantu banzaratsi mwabaye mute koko mbabaze koko ubu birakwiye niko birakwiye yuko tuyoborwa n'umuntu w'umuvantara koko umuntu waturutse umunyamahanga nduzi ko ari umunyamahanga wiyongiyeho mu Mutara aza tuyobora ahangaha atuyoboresha adutwara ubutware hari uko ntabagize abahinzi ntabwo mwamhingiraga niko ntabwo nabagabiraga abantu batari koko akajya handa aragenda arateranya abandi bati yego n'ubundi niwe mutware wacu ni wowe mutware wacu siki niwe mutware ati none dukora iki bamwe bavamo abandi bajyamo ati tumutere sibwo bakoranyije ingabo sinakubwiraga ngo ibi birakomeye bakoranye ingabo zijya hamwe noneho urugamba bati amacumu imyambi imiheto ibintu byo ngo iki Cyubaka atera Kidende cya Mugema aramutera baratera baratwika inzu zirashya abandi barica bararasa ngwiki ndakubwiye ngo umuntu bita Cyubaka atera Kidende cya Mugema induru iravuga nuko ingabo zirarwana
ariko nyine iza Kidende nyine ziratsindwa. Kidende nabonye zitsinzwe niko kuvuga ati nta kindi gisigaye, akuramo ariruka arahunga ariruka noneho uribuka ko nakubwiye ko arafite umuhungu witwaga Yanjwa, amwirukaho dere awavuye ndakajya dere bariruka noneho bagira aho bihisha. Kidende ajya mu gihuru umwana nawe amusangamo, ariko umwana uko amusanga mu gihuru umwana akafite ubwoba ati baratwica papa baraturangiza isati ceceka wagicucuwe nawe utamfatisha. Umwana atumva induru isati ariko kijyana cyabaye gite, nuko umwana araturatura ise nawe araturatura none atangira kuvuga ati kijyana kiranyicisha, ashaka noneho kumucika akagira cyangwa muhunge. Umwana nawe akaba yabonye wose yirukiye nawe akahita yiruka akamusanga uko isa tataba ajya mu gihuru. Umwana nakaba mutatabye akumva amufashe isa ibiniki noneho bigeze aho ngaho si cyabaye. Kidende cyamugema kuramo ava mu gihuru ariruka. Umwana nawe ubwo byagenze bite, yamubonye ko avuye mu gihuru amwiruka akamiseke akabigaze ko ngo amwirukaho. Kidende cyabutse inyuma abantu umwana muri dere tari kandi ubwo nabandi nabo bateye niko bari mu mumufate umva induru ziravuga ariko bariruka. Bageze aho ngaho Kidende cyamugema abagize cyakase gutyo umwana bura hose anyuze. Umwana nawe abakase nka baraburana barirukanka ijoro. Umunsi ukurikiyeho bariruka mwumva nawe kuva mu Nyantango hariya Zanzaratsi ukarenga za Nyange ukagera hano za Nyarusange ugakomeza ntabwo izindi nzira banyuze nzizi ntajya kubabeshya ntari impari. Nuko gusa Kidende ariruka atungutse ibwami azavuga amagambo yamurenze. Umwami ati bigenze bite Kidende ati Nyagasani abantu wamaye kuyobora, ati mwami w'u Rwanda, ati baranyishe, ati barasenyeye, ati ibintu byose ati bishya byahiye, ati ibintu byose ati byatokombe, ati banyiciye n'umwana wanjye witwa Yanjwa. Umwami ati bagize bate, ndabarasahita koranya ingabo zose arazikoranya, ati mugende mutere Nzaratsi mutere Nyantango munzanire Cyubaka. Ingabo zirateye zambariye urugamba zirateye ziragiye zikigerayo zirarwana ariko izacyubaka zibibamba zirabanesha. Baragaruka bahageze ndabarasa ati sinci ntago birangiye. Ajya izindi ngabo zijya kubatera noneho ziragenda zirarwana zikora mu mutana zibwira abatanasi zirarwana noneho zacyubaka ziraneshwa. Cyubakwa yarafashwe Cyubakwa arafatwa. Nuko abandi bakomeye baracika, inka zaho barazinyaga barazizana, inka ziza hari igabiro urumva zizigabiro. Noneho ndabarasa arazi nkera y'ukwezi kose ashimira ingabo ze azigabira na zanka. Noneho rero urumva azigabira inka bararirimba abivuga barivuga bagabanye nawe urabyumva. Ibirori ukwezi kose ariko urimo urabyumva. Uribuka ko Kidende cyamugema yaje avuga ati mwami binshikiyeho ibintu birarangiye Nyagasani bantwikiye banyiciye noneho n'umwana wanjye nari nsigaranye witwaga Yanjwa rwose nawe bamwishe Nyagasani nyakugira Imana. Bati bigenze bati gutwika ati kunyirukankana ati amacuma ati miheto. Urumva ko yabivugaga akabivuga nyine bitajyanye. Muri uko kubivuga rero sinakubwiye ko yakasarye umwana agatatya bose bakiruka batazi iyo bajya. N'umwana yacitse abanyantango abacyubaka nawe isakirimo kuvuga ngo bamwishe ubu yapfuye byarangiye Yanjwa barahageze. Ariko urumva ntabwo bahise babiseka ahubwo barumiwe bagaba ingabo zo guterayo. Nuko rero muri icyo gihe cyo gutarama
abahungu n'abagabo bari aho intore nibwo bibutse ukuntu Kidende yaje avuga nyine ibitandampaka ahunga ibimuriho avuga ibitajyanye nuko barabiseka atari ko muribuka ibya Kidende ngo batwitse bagize umwana wanjye baramwishe yandwa yapfuye barabiseka bibi inkuru batangira kuvuga bati iyo umuntu arimo kuvuga ibintu biterekeranye ahunga ibimuriho urumva avuga ibitandampaka nibwo bavuga ngo aratayanjwa nk'uko Kidende yataye yanjwa ngo yapfuye yagize ate kandi umwana akiriho ako kanya kirimo kubivuga umwana akaba arahacinze gutayanjwa rero no guhunga ibikuriho no kugira gute no kuvuga ibiterekeranye ngayo nguko mwabantu mwe ibitandampaka ayiwe Kayangu